Twari turi gusenga, irambwira ngo ngiye kukwiyereka, mwana wanjye, uzajya umvuga warambonye, umpamye unzi. Ndavuga ati amena, igiye kumpa akazi n'ibifaranga, nzajya nyivuga nanjye mfite akazi keza n'ibifaranga. Sinamenya rero kunyereka ko Imana ibyo ari byo, naho byari bikaze. Aho nari ntuye muri iyo karitsiye, ngiye kumva numva abantu baraje barakomanga, mbona ni abaturanyi bari kumwe n'akandi kana kari akana k'imyaka nk'irindwi, karaza aransuhuza, ati bite ko mutugendereye nijoro? Ati nta kibazo, ati uko twari tubasuye, twabaga muri iyo karitsiye turi abasore. Barongera ndanabaherekeza. Nari maze gukizwa, ndi mu muriro wo gusenga mu butayu cyangwa, ariko Imana yari imaze iminsi imbwenge igiye kunyereka. Sindenze gato numva nanone aragarutse, mbagejeje ruguru y'inzu, ngo wafatiye umwana ku ngufu. Ndavuga ati karabaye, ibi ni ibiki? Noneho abaturage baba barahagurutse, ati wibeshyera murokore wacu. Tujya ku murenge tugiye kwishinganisha, abaturage bati atazanakubeshyera, tugende ujye kwishinganisha. Tugeze ku murenge, ni ukuri kw'Imana, ngiye kwishinganisha, ngezeho bwari bwije, ngo nta OPJ ihari. Barambwira ngo noneho burimo hariya, mu gitondo turekurekure. Rero kujyamo ngo burimo hariya, abaturage bose, umudugudu wose wamperekeje, buzi burgiyemo hariya, bugiyemo hariya, ndanyereka kabisa. OPJ araza mu gitondo, kora dosiye parike, korido. Kandi akana barakabazaga, uyu niwe kadogo, niwe wakuguriraga bombo, niwe wakuguriraga biswi, ibi byonyine gusa nta kindi uku. Ubundi baravuga ngo utaranigwa agaramye agira ngo ijuru riri hafi. Iki cyaha cya viyore nta avoka kigira, uburana n'itegeko, nta nubwo uburana n'uwafashwe ku ngufu, hari amategeko amurengera. Mwana kwa muganga dosiye nanjye parike diregite parike, niho mu bushinjacyaha harya mu rukiko. Ndavuga ati kandi ibitirika yaya ikigerageza Imana ishaka kwigaragarizamo ibitirika, nta nubwo inarara akazi icyo gihe gakorwa neza. Nanga abatangabuhamya bandenganura bamperekeje ku murenge, bahagera si ukuzuza dosiye se hari ikindi, buzuza ibyo bavuga babyandika, nanjye nisobanura bandika, ariko parike byu biba bigeze mu rukiko. Hari iminsi bita 30 rero muyikinisha mutayizi, muyikinisha mutayizi. Ku munsi wo kujya gusomerwa 30 jours, kandi umushinjacyaha aragushinja, ukajya ureba ko hari aho umuntu twigeze duturana, se twaba tuziranye. Njye nozaga imodoka, ese naba naramwogerezaga imodoka, hakaba harabuzemo urufunguzo rw'ipine. Njya ndeba ko hari umushinjacyaha aragushinja, n'ejo bundi ukibaza ejo bundi yasigiye imodoka riburamo furashe, byagenze gute? Ariko Imana iracyafite ubundi buryo. Bariya abantu bafunzwe muri mabuso barimo abantu bazi amategeko, mwicara bakiga urubanza, barara biga imanza, babasobanura uko bazaburana badafite abavoka. Njye nageraga kuri uwo munyamategeko twari dufunganye, ati numvisha bakwita murokore agashyare muvuga ngo kagira inkuru. Ninjiranye Bibiliya muri gereza, muri sitasiyo ya polisi, ninjirana Bibiliya, ninjiranye Bibiliya mba nkubitanye na konsi, ahita kubaza ngo barakubeshyera kuzirika. Umuntu wese winjiye, simbifurije kugerayo, ariko umuntu winjiyeyo bamwakirije ijambo rivuga ngo barakubeshyera ko wakoze iki. Ndavuga ati barambeshyera ko nafashe umwana ku ngufu. Abandi ngo ni bya birokore na Bibiliya byabo bantu, bahita banyita izina murokore viyore. Noneho babagemuye ibiryo saa sita, bari bakigemura, ubwo konsi ahita afata umuntu umwe basohokana bakajya kuzana ibiryo bya mabuso bagemuye, akajya avuga ati murokore viyore ngwino tujye kuzana ibiryo mwana byayo. Ibeshye wange kuryitabase mu kigeragezo nta wisobanura, cyakoza mu gihe cyashyizweho cyo kiraza kikagusobanura ukaba umwere. Noneho nagera imbere y'uwo munyamategeko rero, yarangiza namubwira, agahita ambwira ngo ati: "Rega weho ni 25 cyangwa burundu." Ati: "Amahirwe nuko impapuro zo kwa muganga zaza zigaragaza ko umwana atagize gute, atafashwe." Ati: "Koko Mana, uku niko unyiyeretse koko." Ticyakoza uzitware neza, ndabona nibwo bwa mbere ugiye kujya mu rukiko, uzajya uvuga baguhaye umwanya, uramenye ntawe uvugira mu mushinjacyaha. Ibingibi buroko bukurya ukiriza, ibyo kwiriza ntawe utera imbabazi. Aho mfukamye ku mugoroba, buri mugoroba narasenga nkavuga: "Mana, ntabwo nzavuga batampaye umwanya, ariko bazampindurira umwere nzatera hareruya eshatu fungwe nzira ko nateye hareruya mu rukiko." Ariko bicaho byaca, urubanza bararusoma. Rero muri uko kurusoma, nari nagiye ntwaye igitabo cy'indirimbo, kuko umutima warateraga ukawubona mu ishati. Mpagaze gutya imbere y'abacamanza, urubanza Niyonshuti Theogene aregwamo n'ubushinjacyaha Karere ka Nyarugenge ko yafashe kanaka mwene runaka w'imyaka 6, dushingiye ku iperereza ryakozwe na sitasiyo ya polisi y'i Nyamirambo, dusanze Niyonshuti Theogene arenga Ibaze uko ubyakiriye, wibaze njye wari uhagaze aho ngaho. Nateye hareruya ivanze n'inzara, ivanze n'ibyishimo, ivanze n'umubabaro. Hareruya, hareruya, hareruya! Perezida w'urukiko ngo: "Urongera kuvuga tutaguhaye umwanya, hari itegeko riguhana." Mpita nceceka, ndavuga ati: "Ikizima ni uko nishimye." Ah, haleluya! Mbabarira umbwire abantu nka batatu ngo Imana iracyafite ubundi buryo. Tubwire Data adushyirireho uburyo bwacu mu izina rya Yesu, amen.